Noneho iciyemo kabisa. Aya ndayabona. Kangereyo murebe. No. Noneho sha nzajya mbirya amenyeho amazi nabiriye. Mureka mfa kuba icyo mushakaho nyibona. Nta mugore yikarakasa niho hahandi tuzamusangira. Uzi amakuru yo muri Bayahukanye yizi miti yo kwa Kirihahira. Shaka munsi y'imodoka arimo bamunete agafata tumushyiremo. Gira vuba nyawe. Mubara uri umwana mwiza. Jyamo. Mubara. Urajyamo ye. Uko byagenda kose aho kugira ngo usige usenyeye urugo ndagushyiramo. Mubara. Uwo ni nde? Sheri. Mbona se utishimye? Ntabwo wishimiye kumbona? Uranyuye. Urava he? Uturutse he? Suhuza yewe. No. Ndakubwiye. Umaze iminsi ingahe hanze? Wowe warandakariye. Uraza ujya he ugana he? Ibi bintu ndabyanze. Ndabiciye. Ibi bintu utangiye kurara hanze ibi ni biki? Wowe uravuga iki se? Oya. Iyo ndaye hanze se? Unzanye imyaka. Waraye. Aho naraye hose. Uneye imyaka ukuzana imyaka mu nzu nta kindi kikuzana. Warara nande? Nyasa ndi uruhinja rwawe basa aho naraye. Ni bebe natwaye. Ndakubwiye. Ntabwo wanshatse, ninjye wagushatse. Ndi umugabo wawe. Ugomba kumbwira aho waraye. Bitaba ibyo so. Barakubeshye. Bande. Buri munsi urya ibyo urya uzi aho biva wowe. Ndabikubwiye. Buri munsi ndakugaburira wowe. Rekeraho. Ibyo kurara hanze ndabyanze. Namaze. Kandi ubu igikurikiye kubera ko utanyumva urara hanze turagabana ibintu ugumane ibyawe nanjye ngumane ibyanjye dutane aka kanya. Oya. N'isahani n'impeta yanjye turayigabana. Ariko nizere yuko ari wowe ugenda. Impeta turayigabana. Ni wowe ugenda. Nakoze ubukwe rw'impeta nanjye nambara indi ubu iyawe turayigabana. Birangire ndakuretse pe. Koko mbona uri kwikoresha gake gake bite byawe. Nakora gake se hano waranyangaje kugira uze kumbwira ngo nkore vuba vuba. Ngo nimba utari burye ubimbwire. Narya se hano hari ubwo haha. Nta n'isoni nyitondesha ngire ndaje ndakivuga. Koko rwose. Sawa. Sawa. Reka nze. Kukibonye nta n'isoni. Nibona se wagize ngo Ega, we boss ahari. Adahari. Mundi jimanya yuko umutwari yavuye umusigaye umugabo niwe ugomba kuba umutwari. Ambara undeba ni murajya ngwe. Urama nyine none se hano hari ubwo haha. Wana nibonje vuga ngo urama nyine ngo kubera yuko tuba twirirwanye hano mu rugo. Nka wowe mahugo yo twirirwanye se. Ariko reka ngenda. Reka ariko gukora aho regarde pas toucher. Urayima yose ubwo se igihe wayiririyeho urabona. Ngo yose? Yose. Kuma ushaka gushuna kinini se? Ndayirya yose nyine. Ariko koko rwose. Ujya ubona babandi kwa kundi boss abatamika abandi ujya ubona barya cyane gutyo. Mbona urya cyane. Ako se reka nkubwire byose ntanayiguherega. Matereka si gutunga. Cyaza. Byose ntanayiguha. Ntabwo ujya ubona amabuye, ujya ubona boss kwa kundi yari kumwe n'ababandi. Amaye nka rwesa mihigo ariko hari izindi naza kuguha. Nawe se kutangiye kuyifatishwa no kubera kano kanya mu mazi. Ndebera kure. Sawa nyine. Ndebera rwose. Sawa. Urashaka kugenda. Mbikwereke. Uko bimeze kose. Uragenda. Umva nyumva. Mfite intare zanjye ebyiri. Wowe uratwara ingabo. Njyewe njya hehe? Kubera ko ukunda abagabo. Njyewe ndatwara ingore. Urumva intare yanjye. Ubwo nawe ukunda abagore rero. Ubwo nawe ukunda abagore. Naragukunze cyane. Niwe wa mbere wangiye mu mutima cyane ndagukunda. Niwe mugore wanjye. Nkunda ingore ndayigumana wowe utwara abagabo utwara ingabo. Okay. Ni wowe ugenda rero utatoka hapa. Uko bimeze kose. Utatoka hapa. Ndabona wakarishye. Umva. Igihe nakugaburiye kirahagije. Are genda uva aha ngaha. Reka nze nguhe ibyawe byose. Utoke. Umugore ni usigaye wirukana umugabo? Ni njyewe ugomba kwahukana? Pe, uyu mugore ameze ate? Ateye ukundi. Ngende n'urugo kubera wowe nyirabaturage. Ndabikubwiye pe. Naragushatse ubwa kabiri ndabikubwiye. Naragushatse ntiwashatse. Njyewe ngende kubera iki? Impamvu. Mbega umugore urarera. Akira! Cukuba! Amaye nka da. Nsigaye utandimye. Ibyawe ugende. Reka nze kugabanya ibintu byose byawe biri aha ngaha. Ushize isoni. Ngaho. Iyi ntayo harya ninde wayiguzera? Iyi ni njye wayiguze. Iyi ni njye twakoranye ubukwe. Iryo ni ryo nshaka. Zeshaka ikamambisha. Nze kugikora nkwereke. Nkwereke we. Nkwereke nguhe ibyawe byose. Ndagenda nshaka ikoti ryanjye. Ndabikubwiye ikoti ryanjye dukora ubukwe niryo nshaka. Nshaka umena amasafuriya. Amasafuriya naguze. Umena base yanjye. Na kya gitenge cyiza nakuguriye. Mama yaje kudusura. Kizana. Igitenge? Igitenge nakuguriye mama yaje. Tumaze igihe twararaniye se wanyishyura iki? Zana. Chokuwa amabase yako. Chokuwa. Nta kibazo. Atanga ibijerekani. Igitenge cyanjye nakuguriye. Chokuwa. Amasafuriya. Akira. Imbegeti yanjye yera. Reka ndebe. Imbegeti yanjye. Ndebe. Ndagenda. Nzagushaka. Urakoze mada. Wako kago bwa shefu. Ino bizi. Sigire bintu byanjye aho. Sya. Ari, toka. Ibyo bari bari. Nuko kugira ngo ujya kugira nabi ariko aba bana. Niba ari ubukene bubitera, niba ari iki? Ko namba mu rugo urugo rukaba rubaye rwabo. Kuko urabona ibyo bintu urabona bimeze bite? Switi. Naho duhuriye urareba turahuye nakora ni kari mu rugo uze turebe ko twarya none batangiye kubyahira. Ntago uzi wazaho umushyitsi iki? N'utu tunyama n'utuntu banye muri nuza muri koperative. Bamfashije. Ese barariki ko usanze bakwiririye bano uretse ndakwereka. Naho uravuga nkaho nutarya tureba ukuntu werekeza wisubire. Ako njya ndarya ibitunguru. Nase ko ndenya waziye njya ngo ndarya ibitunguru. Ibitunguru tubaye imbere. Ese ko ibyo nsanze ku meza. Ubwo rero tukomeze wigira nini ibiryo byanga niko bimeze kuva nagenda sinarya mushyire ku mutima dore nsanze ibyo bakuru urabireba urugo rwabaye urwabo nzabigenze neza sinamenya ni kuriya kariya kitwa ngo ni agakungu kariya ni nk'isekurume yo mu ishyamba wagira ngo yanyure urumogi mva kumusigira kariya gakobwa akaba yamwegereye bakaba barateretana bagasigara sinzi ibyo bakora usanze batarya badasangira kandi buri muntu hano mu rugo baryaga buri muntu isahani ibi ni ibiki kuko ntabwo uzabigenza utekanye ntawe ubwiza ukuri inyama urazisabye abakozi baraziri none se uguri waje ukamfasha reba ukuntu usigaye wasigaye wabirukanye wagarutse ukamfasha ko nawe kutawe garuka hano ko ntakwanga garuka hano none reka rero nkugire inama nkugiriye uriya mugabo urabona ko adashobotse uzi ko ejo bundi nasanze ari kunyara ku muhanda wa mugabo wanjye umwanda anyara ku muhanda ntabwo yazi kunyara ku muhanda ngo ariko reka n'ubundi nkubwire ngo inkari ngo zisigaye ari vitamine z'ubutaka mbere yuko ugenda burya umuntu abanza kunyura ku ishuri uzi ko ndi umuntu mwiza uzabanze nkwigishe ngwe foromasi ndakwibutse pe ndakwibutse noneho reka ngende ndabona n'ubundi nta kintu umuntu yambaye nifitiye inzara nimba hari ibyo mume nirire najya ngutereta ukanga nagutereta ukanga ubu ngubu urabyemeye neza neza ndabyemeye nibyo nibyo kinini ntabwo rero ngeneye urugo rumeze ngo narakennye niba nkeneye uzaze Imana izabikora dukirane usigare hano uriya ni umugabo nyabakire reka ahubwo ngende uzi ko nigeze guhura nawe arira amandazi mu muhanda ngo nta kibazo yarakenye uramushatse ari umunyaburayi ngo ari icyo ncukancuka yari umunyaburayi se wahe ibintu birashira nanjye sinari nzi ko bizashira reka ahubwo ngende ibyo kumusangira sibyanze banza unyisangize noneho reka tuzavugana ibindi kanya ibindi tuzabivuga n'ubundi runo rugo nubwo runagabura dore ni inyama mwakiriye ariko reka maze n'ubwo rwabyibushye oya reka ngende uyu si umubiri ni wese ndi. rero ushaka Kagabo. Ibintu ni munange. Bivuga ngo hano ndahamenyereye. Nizere ko atari heza koko. Wicare umwe dusangire. Hariya ubu ni ku cyumweru. Aha, ni ku cyumweru. Ntabwo mwakoze. Ubu ntabwo twakoze. Ubu dufite icyo bita free time. Icyo bita free time. Free time n'abantu benshi muri muwase. Oya, ni igihe cyo kuryoshya ukaruhuka nta stress. Hari iriya ni agence ya assurance. Ya assurance, ubwishingizi. Ndaza kwishingira. Uzaza ufata ubwishingizi. Bari mubwire akantu kamwe. Ubu ngubu ibintu byo kuba ingaragu byawe birarambiranye. Uzajya mu kabari bagukubitira ubusa. None se ngaho rero gusa amapasi ubwo ariko guha amapasi y'umugore kuko urabona hariya twirirwa mu biro nta mwanya tubona wo gutereta. Nta mwanya. Ndabikwereka. Ubu ngubu nyine muri iyi minsi nari mfite gahunda yo kugira ngo nze kukureba uze kuri inshuti yanjye. Yes. Ubu erega ni ibitangaza. Twagira abagore twebwe mu rugo ni ibiserero gusa. Ese ko uciye intege kandi abagore n'abastress nubwo ntabwo nabashaka nzaba padiri. Ya wowe ushobora kubishobora uzaba padiri. Ntabwo yora padiri mbese ubwo abagore n'abastress ntabwo ushobora kwikingira Kagabo. Yewe Kagabo njye gustress. Izina ni ryo muntu ri Kagabo ko. Kagabo burya bajya bavuga ngo Kagabo k'imbwa uri Kagabo ko. Hanyuma reka mbwire uko bimeze tujye. Ariko niko we Toto. Niko se ndahamagara. Bite. Ndahamagara Toto. Nyirakabari. Ariko uyu wambaye ko ngo ijya. Ni wa wundi bite bende. Ni wewe ko se ko igihe cyose mwaze kumara nta kintu mufite ku meza. Mfasha amata zaza. Abo bantu igihe bamaze hano nta kintu bagomba gufata aho ngaho. Ese mwiriwe. Yenzani kasiko. Okay, nta kibazo. Banguka njye mfite akazi kenshi nsanga wabahaye. Ndebera nuko uri hano na rumwe ngo barasanga serivisi nziza. Ubu se? Uyu ni umukiriya wanjye wa kera seriva neza. Ngo bamwita Bendera? Bendera. Uyu ni atashye. Aseriva neza. Ndabara iminota. Yewe ngura ku minota urabizi. Reba hashize iminota 2. Ntabwo baraseriva kandi baseriva neza. Nta kibazo. Ahubwo abana brochette nimugoroba. N'ibirayi. Nibyo. Ibirayi bishyushye byagukura amenyo dore iryinyo ryawe ryaracitse. Rimwe iryo ryahungutse ryahitaga risanga ndi hasi. Ibirayi binkora amenyo bana. Ndetse ibyo natuye biri he? Byatinze. Madame, je musevera abantu kamutwaze. Nta kibazo. Twigarukire ku ijambo ryacu rero. Ubundi ubucuti nicyo buhera. Gusangira, kugirana inama, no gushaka nyine kwa kundi. Ubwo nyine ukaba wangira inama ngo ngarambwira usirabona. Rero gushakirana. Aho umfasha nyine ushakire. Bravo nshaka. Niko shaka. Irabo. Ari nari nizanye. Kamufashe. Fasha Mwezi mfungure kwa mfite akazi. Nari mfite n'icyaka kano ka. Oya gasome wumve wumve umuhanga. Ngiye Kabendera. Yewe nakugwa Kabendera koko. Ntabwo ari Kabendera ni Bendera. Bendera. Ubyo byari bindenze tuba tunatekereza ibintu byinshi cyane. Tubingira rero kubwira. Iyo ni shares. Ni shares, cheers. Urabona ko rero koko wa mugani wenda ndanamukeneye rega ndanamukeneye. Ikubikaze bemera nka ya nzoga nzoga. Kuzagerageza ndetse umukanwaho tukaganira. Ubwo ngubwo ni ukuvuga ko ugiye kuva mu buntu bw'ubugaragu mu busiribateri. Hari batangiye kujya basaza ngo ndi siribasaza ibintu nk'ibyo ngibyo. Ugende uzirwaneho. Ariko se ni mwiza? Rwanjye rwaka umuriro. Ni mwiza? Mwiza. Mwiza gusa. Ni ikara. Aha, ni sawa. Arashiriye. Ni ikara. Reka nze njye kwihagarika. Nyine ubwiye nibyo. Aha, bya Kanyombya se wasanga ari ukumbeshya. Aha, nzemera mbonye. Muraho. Iki se ni iki? Ibi ni ibitaro. Gusa ibyo ni ibyo kugurisha. Ibi ni ibyo kugurisha ni ibi. Bavandimwe, ngize ikibazo gikomeye mu rugo. Ubu n'inyota iranyishe nenda gupfa. Ariko ikibazo mfite ibise ni ibi. Nuko umugore wa Mukenya wa mugore wanjye aranyirukanye murebe ukuntu anyirukanye. Nta n'ikintu na kimwe nsigiye adutari hanze byose. Hano ni muri leta. Yagiye ku kagari. Nikoze. Byagenze bite? Ngeze mu rugo turaganira, umugore yavanyeho umutima, urukundo nari mfite rwa rundi rwari mu mutima yarumanuye yarushyize mu gifu, aranyirukanye pe, mbuze ukuntu bigenze, arantaye pe, naramukundaga, narakundaga mu buzima bwanjye bwose, arantaye, aranyirukanye. None se iyo mitima yawe imanuka mu gifu ntabwo uzayimenya? Ubusanzwe ngo umutima we wamanutse mu gifu, amaherezo ni ukuzabona. Umva yewe muko, madamu Rendera, gerageza mukifungurire, ndabona murakoze pe. Nta muti wa kaje ni ugufasha inyandagazi nk'izi zindushye. N'ibiringiti. Ibiringiti? Mukagendana n'amabase n'iki? Ariko ushobora kubona ari ba bagore b'ubu ngubu bazi ko ari ryo terambere, akaba amwirukanye. Ntabwo akaba azi ko bavuze ko abagore bateye imbere bagomba kureshya n'abagabo, ari uburinganire. Noneho bakishyira hejuru bakazamura urutugu, kandi nta rutugu rukura ngo rusumbe ijosi, ugasanga yamwirukanye. Noneho agira asoma pole basi, pole. Murakoze kabisa. Amagambo make. Murakoze pe. Nangwa se ni ya magambo y'abagabo aza yasize akavuga ibigambo kugeza igihe umugore amurambira akamusohora. Ese none umugabo muzima koko apfa kugenda gutyo gusa? Aho yarindembye. Narindembye. Anyirukanye nk'imbwa. Ariko se nta burozi bw'ubushashwa yaguhaye? None se igihe bakwirukanye ubinjajwa? None se ko ubusanzwe umugore y'umukunzi biba biri mu mutima, biba gukunda gusa ubwo byabaga bihagije. Nta kintu wamuhaga wamukundaga gusa akabimanura, biba birangiye byamanutse. Gukunda gukunda iyi ni inganzo. Nta kintu umuha gusa, ni ukuvuga ngo ntacyo yatangaga mu rugo. Urumva nta kuri mfite se? Gukunda gusa, gukunda wabijyana ku isoko ugahaha, gukunda wabirya, gukunda gutyo. None se wowe wafata rukundo ukayijyana ku isoko? Nta kintu yarabuze, nta kintu yarabuze. Namufashe neza urukundo rwose. None no kuvuga ngo urukundo ni umushahara. Tujye kumwera hano, tumusijyane. Twigende, fata icupa twigende. Sigara umwe, ngaho sigara urukundo rwawe, sigara n'urukundo rwawe, uzagishakisha urwo rukundo. Cyakora muri abagabo. Mbega kuva nabera ntaho nari nabona umugabo atabwa gutya akirukanwa nk'imbwa agasohoka akagenda n'ibintu bye, amfungire n'imigozi kabisa, agafungwa akanshyira ku mutwe igisakoshi kingana gutya pe. Nzabitaha ute? Nzashaka undi nzamubonara. Ariko aba bagabo bamuha akayoga barakoze pe, nta cyayi nabonye no mu rugo rwanjye. Kanyombye mubwire ukuntu ndimo guserebura kariya kagabo kagiye ambikora nihishe, noneho ubu ni ku mugaragaro. Iyi telefone yo bitari gucamura. Allô chérie. Oui. Umeze gute se? Ndaho namenye ibyawe nawe nayangegera yawe igenda isabiriza mu kabare. Naho wageze? Naho wageze nyine none wamwe kugira ngo ni imikino. Narebera akamaro k'umugore, akamaro narimaze. Yirirwa nsuzugura. Reka reka. Urugenda asabirira desa mu kabare se uriya mwari gushoboka namwe. Ahubwo reka umuntu agende yigende yigabire satani, hari na satani agende. Nagende. Njyewe arambaza aho naraye, arabizi se ni njyewe utunze urugo, aho amafaranga nyakura ntahazi. Yarangiza agashaka kunsuzugura no kuntuka. Naramwirukanye nagende nzashaka abandi bagabo. Abagabo bagabura rega barahari. Abandi bagabo. Sasa? Rahira ye! Wamboneye umugabo. Hayiwa Kanyombya we! Ndagukunda shawo. Wamboneye umugabo. Uzagura. Nzakugurira ko se ubundi byo ngwa ntibihagije. Igo sha mbwira se. Ariko ubundi n'ubundi ni kwa kundi nyine. Kwaje. Ameze ate? Afite amafaranga. Amafaranga gusa. Ufite amafaranga niwe nshaka. Nukuzajya tumuhekenya twembi. Ako kantu. Yego. Uzamuzana ryari se? Oya uriya namuretse bana nagende. Yego sha yego. Uri umugabo mwiza rwose. Urakoze rero. None ni kwa kundi nyine. Sawa rero sha sawa rero iryo jambo mbwira riranshimishije.